Mwahise n'ibiyiriho, umugambi ni mwene muntu. Reba nawe, byose byabereyeho kugira ngo habeho umuntu. Byose byabereyeho gufasha umuntu. Niyo mpamvu burya umuntu aruta byose, kandi ni nayo mpamvu Yesu yamucunguye, agatanga ubugingo bwe ngo akize umuntu. Ntacyaruta umuryango wa muntu, niyo mpamvu Imana yawubatse. Yasuraga Adamu na Eva kubw'agaciro yahaga umuryango. Abubatsi ngo barabizi cyane, ntacyaruta umugabo ugukunda. Umugore mwiza aruta ifaranga, ntacyasimbura umubyeyi w'umuntu. Urubyaro rwiza ruranezeza, dushima Imana yahanze umuryango. Bibiliya ibivuga yeruye ko Imana ikunda ab'isi cyane. Muri Edeni yabonye atari byiza ufasha Adamu atari hafi. Mbese wowe muvandimwe, ubona ko ari byiza kuba hafi y'ubuzima bw'uwo mubana? Kandi niba atari byiza, Satani wabikoze, ugomba kumurekura, araguhenda. Ntacyaruta umuryango wa muntu, niyo mpamvu Imana yawubatse. Yasuraga Adamu na Eva kubw'agaciro yahaga umuryango. Abubatsi ngo barabizi cyane, ntacyaruta umugabo ugukunda. Umugore mwiza aruta ifaranga, ntacyasimbura umubyeyi w'umuntu. Urubyaro rwiza ruranezeza, dushima Imana yahanze umuryango. Nubwo imiryango yuzuye amarira kubw'ababyeyi banze Umukiza, hari n'abana babaye ibivume kubwo kutagira uburere. Abamarira adashira atari Yesu, kandi iyo Yesu yinjiye aba amahoro. Hari umuryango muzima Yesu adutegurira, tuzabamo mu mahoro byose bishize. Ntacyaruta umuryango wa muntu, niyo mpamvu Imana yawubatse. Yasuraga Adamu na Eva kubw'agaciro yahaga umuryango. Abubatsi. cyane. Ntacyaruta umugabo ugukunda, umugore mwiza aruta ifaranga. Ntacyasimbura umubyeyi w'umuntu, urubyaro rwiza ruranezeza. Dushima Imana yahanze umuryango. Ntacyaruta umuryango wa muntu, niyo mpamvu Imana yawubatse. Yasuraga Adamu na Eva kubw'agaciro yahaga umuryango. Abubatsi ngo barabizi cyane, ntacyaruta umugabo ugukunda, umugore mwiza aruta ifaranga. Ntacyasimbura umubyeyi w'umuntu, urubyaro rwiza ruranezeza. Dushima Imana yahanze umuryango, dushima Imana yahanze umuryango, dushima Imana yahanze umuryango, dushima Imana yahanze umuryango, dushima Imana yahanze umuryango.